Awe umubyeyi gitaragatsindwa ndakurahiye umubyeyi gitaragatsindwa umubyeyi gito ni wa wundi udaha abana amahirwa ngana ugasanga bamwe arabateza icyari rihatse ikibi nuko uwo ngubo ni umubyeyi gito umubyeyi gita abana bamwe ubureza abandi akabubima umubyeyi gito yeza imbuto nyinshi abana bamwe akabaho zitoshye abandi akabaha izaboze uwo ni umubyeyi gito ndakurahiye umubyeyi gitatonesha abana bamwe abandi akabagira ibivume abandi akabagira ibicibwa umubyeyi gitategurira abana bamwe icyerekezo kiza abandi akabareka umubyeyi gitahora abona ko abana bamwe ari babi abandi ari beza umubyeyi gitaragatsindwa atsinze yabona inama akagira imana umubyeyi gitaho kuraga abana b'umunezero baragishya ari n'agahinda ngaho bamwe yabahaye ubutaka abandi arabubima abandi babona amabeza abandi akabona mu kibi gusa nyamara se shenge bacumuye iki umubyeyi gitaragatsindwa iryo shyaruteje umubyeyi gito ejo rizabyara umuheto uhetura urusisiro wica udakiza rizabyara ihangana rihanganisha abo wabuzukuru n'ubuvivi ntibazasigara bareba ni neza nyamara nawe uzasaza ni nabi udasigasiwe n'abawe bose cyo hinduka utanga ubupfura n'uburere uburezi n'ubumwe imana rurema iganze kabi ikomereze icyiza shenge shenge ndakurahiye ntiworetse utaruhamye uruhamye utarohowe kugira ngo utaruhama rero Rwanda n'abanyarwanda maze twicere dusakuze imigani n'insigamigani ntibisigare amahoro aganze wacu Rwanda Rwanda rw'abanyarwanda twarazwe na gihanga wahanze Rwanda maze twitwe bene kanyarwanda duhurije hamwe dusangira ibyiza by'igihugu cyacu kandi umuryango ubushingiro umuco w'u Rwanda nawo bishingiro murakoze murakarama.